ngewe ndashaka kwibariza Miki nareba iki kiganiro azansubize muri comment nibimubabaze azasabe interview turi kumwe nge mubaze bya binaba yimacaguzamo ntago bimubereye ibihe yimacaguzamo niba ubana n'umugabo agutereye ifi yego ni surprise pe karana hari ahantu none se babanaga bye ntago babanaga byemewe n'amategeko ngewe reka nkubwize ukuri bira bintu ntago nabikora bagiye kumuterera ifi uburyo yatunguwe wagira ngo ntago yari yizeye agapromota erega mikarajarajara Gitoko ndamukunda yawe nabonye bagiye kumwakira ku kibuga cy'indege gukunda umuntu ntabimenye bitera agahinda hari genje ntekereza Gitoko ndyamanye nawe mu buriri oya mana we amanda rikapuya manda byanya byose nabonye ni amanda we yare kare amanda we yawe ibihe byiza kuri wakoze subscribe kuri Warite TV show nk'ibisanzwe twongeye kugaruka kuri Warite TV show dusuza bari hirya no hino mu ntara zigiye zitandukanye iburengerazuba ibirasirazuba mu majyepfo majyaruguru ndetse no mu ntara zigize uduce tw'igihugu cyacu cy'u Rwanda so twongeye kuba ikaze kuri Warite TV show nk'ibisanzwe muri kubona yuko imbere ya kamera zacu turi kumwe n'umwe mu bakobwa bibizungerezi bameze neza bamushinza yuko avukana nandi abantu benshi bahora bambwira ngo ngusa na Briane nguvukana na Briane mufite ikibazo cyo ibyo tuzanya hano muri umuna wa DJ Briane se turabeshya dukomeze ibindi icyo oya nabyibindi banza utanga umucyo hano turi kumwe n'umwe mu bakobwa bavukana DJ Briane reka mbanze nisubiriza abanyarwanda badukurikiye n'aba diaspora bari mu bihugu bigiye bitandukanye ngewe ngibi byo kuvuga ngo ni muri umuntu wa DJ Briane niba mubishaka kuzamenya ukuri ngewe nzagaruka hano kuri televiziyo nzanye na DJ Briane kugira ngo ngaho mvuga nka Briane ngenda nka Briane ubu se ko yibagishije yakoresheje ngo ni surgery nta nibyo nzi nani nzi ko ari sezeri no mucyo ahubwo abantu benshi Mbanye kuko DJ Briane yaba yarakoreje surgery se nko bivuga cyane kwa ngena nabyitaga sezeriyene ahubwo se nabyitaga sezeriyene nanze ko yakoreje sezeriyene bamubagaguye kugira ngo atere neza nase kubungu nsigaye nteye gutya ndacyasa nawe reba ukuntu meze nk'igipata pufu ntago nkisa nka Briane kujye umuntu agane gutya byarageze gutera umuntu ararya bro aya na amafaranga amafaranga kandi ndacyashaka nandi imihanda urayibona ute wowe ajya gutamo Briane se Briane ibutarana na mu uhita ntamo buri kintu cyose njye nkivuga nishingikirije Briane nkuko babivuga wishingikirije bro nawe rero haguvukana nawe uyo ntago ngiye nkubwiye ko navukana nawe sinanakwemereye ko mvukana nawe ngiye nzagaruka hano nzanye na Briane tubabwiza ukuri ko ukuri kwisano dufitanye cyari dahari apfundikiye gatera amatsiko uko byagenda koze kuko ngewe nkuko nkubona bitewe nuko hano ku mihanda tumuzi haba ku mvugo n'ibiki byose uri hejuru umeze neza ngiye ndi kubona rwose iyi mihanda Briane arara ko nanjye nyirara mwaretse tukazabamara impaka ndi kumwe na Briane Briane rwose n'ubu nimero ye ndayifite muhamagara ngo ati ndi mu kiganiro ngiye kumuhamagara da ngiye guhita muhamagara avukana rero twakomfuriri gutunga nimero y'umuntu ntabwo bivuze kuvuka oya ntabwo nanjye vuze uraje uzibe bamfate ngo ndi mushiki wawe hoya ntabwo ibyo byazamo ntabwo ibyo birimo gutunga nimero y'umuntu ntabwo bivuze kuvukana kuba dusa ni kimwe no kuba ntunze nimero ye ni ikindi no kuba muvuga kimwe ni ikindi no kuba uri tuvuga kimwe koko nawe ni ikindi tuvuga kimwe ese bira bintu bavuga bivuze hari Jackie banshinja Jackie ngo mvuga kimwe banshinja Jackie ngo mvuga kimwe nawe niba ari kubera kubaragurika simbizi ngiye mvugiraho Jackie aravuga Briane akavuga ariko aho Briane hari yabatirijwe ikinasiga ni umuziki akoresha ni uvuga cyane ngo amajwi yaragabanyije hagakivuga cyane undi muntu uvuga ni yamabogwe mikara kajagura we mikaravuga agapromota sinzi ukuntu nabimubwira yazanye radio bavuga gute shami karavuga none abanya bamutereye ni yababa we
kabiri wabibonye ko yamaze gukonfirma yuko akoreka nkubaza waritereka nkubaza ibaze nk'umuntu njye hari ibintu abonye bitameze neza biteye n'iseseme gute biteye iseseme hari ukuntu ejo arabanya agapromota yatunguye Miki bidakuye ko wenda barabana n'umugore waranabyemera mu nduru zitambutse mu minsi ngaho itambutse ya Regis na Miki n'ibiki bye bra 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 na mwana w'umukobwa uri hanze ngewe ndashaka kwibariza Miki nareba iki kiganiro azansubize muri comment nibimubabaza azasabe interview turi kumwe nge mubaze bya binaba yimacaguzamo ntago bimubereye ibihe yimacaguzamo niba ubana n'umugabo agutereye ifi yego ni surprise pe karana hari ahantu none se babanaga ntago babanaga byemewe n'amategeko ngewe reka nkubwiza ukuri bira bintu ntago nabikora bagiye kumuterera ifi uburyo yatunguwe wagira ngo ntago yari yizeye agapromota erega mikarajarajara nubwo wenda ari agapromota wamutereye ivi mikarajarajara impamvu ajarajara uburyo yimacagujemo akinjira akahita yigira nk'aho ari ubwa mbere ibyo bintu bimubaye hatajyana nabibona wagira ngo se agapromota ugiye kuri muterera yamukoreye umugabo wenyine ntabwo yarabizi bavugana umunota ku wundi baririrwana barararana baranasangira iyo strip agapromota buri kintu cyose ajyana rayivu bari no kurya n'umuceje nabonye agapromota ari kurya umuceri nibishyimbo sina inyama zagiye kuba ari agapromota zebuze ngo arya inyama buri munsi byanditse he agira busheze ryagira ibagiro urumva ko ntabwo byakubabaje oya ntago byambabaje ngiye ni Miki nashari Miki n'ubundi burabwa burakomeje na Ravi wagira ngo niwe wabigizemo uruhare yabigizemo uruhare agapromota yaza kuba ari umugabo utera ivi yakunze Miki mbere yo gutera ivi baranabana mu nzu amukuye kuri Regis iryo vi ari kuri terera Miki akimukura kuri Regis ntabwo ari kumutera maze kumugira kuriye kubana nawe kuko ngo batindane ngo ajye kwirirwa mutungura bivuga ko agapromota se nta bushobozi ntabwo yari afite ubwo ngubu ubu nibwo atangiye kugira amafaranga uretse gatoya ntabwo ushaka kubana n'umusore sibyo mukabana mu nzu imwe mukazakora ubukwe nyuma ufite ubushobozi warite jya uvugisha ukuri imbere y'abanyarwanda jya uvugisha ukuri imbere y'abanyarwanda uzanye umugore ufite ubushobozi bwo kuba none se ubwo kwa mushopingira icyo shaka cyose wamukora nizo surprise zose ubanje kubana nawe amezi 5 cyangwa umwaka we ntabwo byemera ko abanza ukabana n'umugabo then nyuma mugabo acha brage bana ibyo ngibyo gute se si bishoboka ibyo ni content baba bakeneye man ni content baba bakeneye ngewe bira bintu Miki n'ubu baracyamukina agapira yari bwatambagire se hari indirimbo ya Jepane ndanyibuka genda kakanyica gutambara batora abasaza bakubonamo akanyogwe ngo nyiri toto ngo akanyarira jisho nakanyarira jisho n'ubu baracyamutoramo akanyogwe kuko nakuntu ambwira ngo agapromota yarafite amafaranga mu buzima busanzwe none se amafaranga yarafite mu buzima so kibona Miki yari yabanje ahita avuga ati rero ikintu ngiye gukora ngiye kwanza muondore kuko urabona ko yamwondoye ntaga kimeze nkuko yarameza kiri kwa Regis burya ngo ukurusha amata gutwara ipusi yabanje yondora icyo kinyarwanda gato tugendane neza narababwiye ngewe n'ubu ngubu ndacyababwira bishatse kuvuga ko Regis nuze agapromota rusha amafaranga Regis none se ko yondoye uwo yaratunze kandi bakaba batanakibana ahubwo agapromota amafaranga yari afite mu busore bwe bwose yahise yondozamo mikararya amafaranga yose yahise yondozamo Miki kugezaho ibintu by'ibirori biri gutangira ariko nari amafaranga sintekereza neza ko ari agapromota kuko nabonye ejo ndi Miki yasinye kontara yo ku marketingira ahantu imyenda y'abana ari nayo bamuhembye rero bamutereye mivi nayo bamuhembye none ko agatabikoze mbere mu bushobozi buke bwabo ivise nubwo atapfukamye ngo atere via yimwambitse ahagaze mu bushobozi buke bwa aga ntabwo yari afite amafaranga yo kugura impeta mu mujyi irameta ngo yayiguze miliyoni hagaze miliyoni se nayo yondoje mikagera kuri miliyoni erega burya ipisi ntibyibuhishwa n'ibintu byinshi nubwo wayiha amavuta y'inka gusa yabyibuha inde Amanda ipusi ikinyarwanda mvuga ntago kizi ikinyarwanda ndi kuvuga Miki none ndashaka kukubwira hagati ya Regis na aga ukurusha ipusi ukurusha amata gutwara ipusi iyo pusi urumva ari nde ijarajara aga afite amata
yatwaye ipusi Miki ntabwo uri kubyumva wowe niba utabyumva neza umbwire mbigusobanurire Miki niba mubabaza mpige ngenze ngo na telefone nabone ubundi Miki none hari ikintu nigeze nabona ariko ibintu byose ndi kuvuga nibyo Miki wowe ukundana agapromota kuki icyo gihe cyose Miki ukundana agapromota akikubona bwa mbere agikukura kuri Regis Regi ujye wubaha aho nkubona hose nzajya nkubaha mu buhe buryo kandi bamugize ikiraro mwane mwambukiyeho nese nkubeshye yarakoze yihukiye akagerwa yigira fande mu mashyamba sha ataranigiye ku ikose rya gisirikare kugira babone reka nkubwire kumbe harabari kumureba sha reka nkubwire wa mugabo ntuzajya unabura n'amafaranga kubera Imana ntago azajya yabura Miki mu bantu Regis yafashije yarabafashije bagera ku ntera bashaka kugeraho bahita bagenda bari babonye itike nyine bamwambukiyeho yego none ari amashusho nabonye bacicikana hano hanze ahanga mani bamugira idage agapromota agakwiye kuba yubaha Regis bakanahura nk'abantu b'abagabo bagasangira akantu ntitugaye tubibifura mani mu bintu byose ngo dukora ibintu tumeze nk'aho duri guhimana aha ndashaka kubaza agapromota uramutse ukenya akakanya ku Imana yaguhaye igihari aho kugira guhomba ikaguhombye Miki waba ukimutunze wiki ansubize Miki ntabwo waba ukimutunze impamvu utaba umutunze na Regis wamutunze waramumutwaye Miki aracyatambagira ntakaze ngo avuge ngo abafimere ngo basingomada hari igihe yigeze yavuga akantu karankorogoshura numva Miki wahita mumpereza nkimara kureba ako ka interview ke yari yarakoze avuga ku cyo kuvuga ngo kubyarana n'umuntu ntibivuze ngo mubane ntibisobanuye kubana we kuko yari afite target yo kuzenguruka abagabo benshi nago twe ibitekerezo byacu ari kimwe n'ibya nago ibitekerezo byacu ari kimwe n'ibyawe Miki abasingomada ntago bisobanuye erega abagabo nukugoragoza kuko nawe agapromota umufite waramugoragoje utaramugoragoje uwo mwana wawe akabaye waramujyanye muri cya kigo kirera abana akabana n'umugabo ari babiri urumva niba ataramugoragoje kuki yemeye n'umwana we ngo abashakane kuki niba ataramugoragoje kuki yemeye akamushakana n'umwana akimumbwate narabya cyane yarabibonaga abagabo bu nukugoragoza nubona singomada ibyo kuvuga ngo mubyaranye ngo nibisobanure ngo mubane tushaka batubyaje tubane nabo ntago dushaka abana bo hirya no hino ngo tubavange twe ntago ducuza restaurant y'imvange ntago wowe wemere yuko umuntu mwabyarana mukaba mwatandukana ukaba washaka undi mugabo ntago ibyo bintu bishoboka jewe nindamuka nshatse bikajya imbere ku binyamakuru ko nashatse narongowe ngiye dorahonda umugabo wanjye se ko nubundi nabonye yaje yagarutse umugabo wanjye mbaza ngo ninde uraho ngaho urabwana ugira ngo ni Gitoko oya kambara oya se kandi nawe mana we sha Gitoko Amanda oya pe Amanda none ubigezaho Gitoko ndamukunda ha nabonye baje kumwakira ku kibuga cy'indege gukunda umuntu ntabimenye bitera agahinda hari igihe njye ntekereza Gitoko ndyamanye nawe mu buriri oya Amanda rikapuya Amanda byanya byose nabonye ni Amanda we reka Amanda we ya Gitoko ndakwifuza hahandi ngiye Gitoko ndabonye bamwakiriye yari yambaye amajogging meza pe navuze reka nawe kumupostinga mu buzima bwanjye busanzwe ntabwo rigiye mu posting ariko Gitoko ndamukunda icyama nkahura nawe byonyine gusa nkabimubwira Gitoko ni umuntu mwiza amaze n'igihe kinini ataba mu Rwanda Gitoko natangiye kumukurikirana mfite imyaka 9 icyo gihe wabaga ubwo imyaka 9 nabaga icyangu muri famille yego anyway nari Gitoko ndagukunda hahandi yumva hari kabisa Imana igihe ari kumera umugisha yego igihe ari kumera gukora ukahaha ukaronka umenye ko nkunda nkeneye kukubona basi abantu babibone ko ngukunda yego nabonye bamwakiriye ku kibuga cy'indege aza ndavuga se nk'ubu ikintu cyamuzana Gitoko kuko
amaze n'igihe ataba mu Rwanda ni iki kugira aho navuze ati nkicuza cano zose nagiye nyura Imana izamfashe Gitoko nazibone ariko anyemerere duhure mubonye byonyine gusa mva neye nabi pe mforomye nabi ariko nahita ntera neza umforomye nk'umuvuga se none se ubwo Gitoko azagukunda ute kandi nawe nta cyizere wifitiye oya ashobora kunkunda ntawe yimumwima hari yego ashobora kunkunda yego urabyiyumvamo mbabarira wikomeza kumbaza wimbaza kuri Gitoko uko ndamukunda kano kanya muye nawe yego ni iki kintu wakora oya buretse gatoya buretse ni ikintu wakora mana we muye nawe waretse kumuvuga reka murebe mu ifoto basi oya ntabwo kumureba ahubwo uhuye nawe ni ikintu wamwisabira ngewe muye na Gitoko namwisabira ko angira umugore akurongora andongora akangira umugore nese kubiseka oya ntabwo ari ukubiseka ngewe nese nubwo ubona ndi mubi ku buryo Gitoko atanshaka kuko nize se nese n'iki gitumye nseka ntago naza hano imbere y'itangazamakuru ngo niyemere ngo narize nabize barakotora sibyo nabize mani ntabwo nge nize iryo ni ibanga ryanjye nzaribwira Gitoko nanyemerera ko tuzabana ngo nashaka kugira ate umugore akubomora sha Gitoko ndamukunda pe mana ndagukunda aho uri hose ubyumve kandi ndakwinginze umuntu wese ufite ubushobozi bwamuzana Gitoko azamuzana ni nabwo bwa mbere buriya muhuriye nk'aho hantu ushaka kurongora nibwo watera neza Yesu we ariko noneho uyu mukobwa amagambo meza shawe meza yahe gerageza wenda dusipoze muri kumwe kano kanya reka dusipoze ko muri kumwe Gitoko ni muremure buretse gatoya muri kumwe n'ubundi mwe muri kumwe gira utugambo wamubwira nyine Gitoko twagiye umva naragukunda umva ndagukunda muvugure mureba mbabarira isoni mfite isoni ako nawe reka ntiyanage wowe mubwira twagiye kubitoma wamutera twagiye Gitoko nawe umukobwa nikira ya ndirimbo yiwe niba natangiye kugukunda ayirataye ngo umukobwa n'ikiragi yakundanye n'ikiragi iyo wumva ntavuga umukobwa ni bubu iyo wumva ntavuga mani turekere kuko ariko basi yaje mu Rwanda umuntu ufite ubushobozi nambabara muze na Gitoko ndamukunda basi nzamuha n'akagifuti basi kugira babyemere kameze gute ngewe ni ibanga ryanjye nzagaha Gitoko nanjye mwakire basi yego Gitoko ndagukunda ni n'ubwa mbere kuva najya imbere y'itangazamakuru mvuze amarangamutima yanjye y'umuntu nkunda yego nagiye nsangira n'abaraperi ngenda nsangira n'abaririmba gospel ariko ngiye Gitoko ndagukunda I love you so much mu bahanzi wahuye nawe twasangiye nyine mu mwasangiye nta wundi muhanzi wigeze crush ngewe Gitoko ndamukunda ari we na The Ben na Meddy ariko ari batatu ngewe ntago nzi ko inde ari batatu The Ben Meddy ngewe nkunda Gitoko wenyine nabanje gukunda The Ben The Ben ariko wapi The Ben ndamufana ubu nsigaye ndi umufana we uriga ari umufana wa The Ben ariko ntago nyine umugore uramuzi shani Pamela Karenze Pamela we umwana uramuzi w'imfura bafite babiri se afite buriya mwana se kereka niba wambona ari batraining atari we hehe ku ma social media yerega imihanda ni danje afite amaso manini ni igikara ntabwo afite umusatsi mwinshi ngewe mbona asa na mama we ubona asa na mama we izina ryo ririzi
ntaryo nzi. ntabwo urizi. yitwa Runa. Inde? Runa. Ruru. yitwa Runa. Runa. Nyine vuga neza mbyumve nawe uri kubivuga. yitwa Runa. Bisubiremo abantu bumve ko ari Runo. Inde? Bivuga ururimi rwa Runo. yitwa Runa. Runa. Ya. Runa zugo Runa. Uyo umvishe niryo ryonyine se bamwise. Icyo niyo zina yitwa. Rimwe se? Oya afite n'irindi. Usura umuhanga. Usura umuhanga. Ngira amazina y'abana ba Butera. Butera Knowless. Noneho nanjye Suri n'umunyamakuru. None se uburetse gato abana ba Butera Knowless bitwa nde? Nje ntabwo nzi. Ako uriya mugore ngo arabyara ariko nibitarabyaramo ntabyo nzi. Nese ari umubyeyi aratwita akajya kwipimisha akanabyara yamara no kubyara bakajya no guhemba. Habuze n'umuntu wifotoreza mu gipangu cya Knowless yagiye kumuhemba. None se uragira ngo babishyire ese ibintu byose regara abantu badakunda. Knowless abaye iki kugira ngo batabivuga. Knowless? N'umugore wa Tom Close bamuhaye yigeze yakora ikiganiro cy'uburyo abanyeho n'umugabo we mu rugo bubahana n'abana babo ku buryo bameze baborganiza mu rugo. Ariko Butera Knowless ndashaka kumubaza abana be arabyara numva umubare umuntu umenya umubare ntamenya n'isura yabo ntamenya n'amazina yabo sindumva amazina y'abana ba Butera. Ushaka kuzamenya se? Urase ni wazamusuruka mukababona uko ndatekereza. Butera wamukura he? Butera wamukura. Hari ikintu bita ngo narabonye ndagenda na ntuza bavuga gutera uwo ngore kuva yavuga umugani nawe yahise wica nta muntu ukibishobora. Narabonye ndagenda urumva naragenze ndabona. Butera Knowless wamukura hehe? Ese abana be hari ukuntu ababyeyi bajyana n'abana ku mazi bakabatembeza kubashopingira utuntu nk'utwo. Nta n'umunyarwanda ndumva postinga ngo nawe n'abana ba Butera kandi impanuka ibera hano Nyabugogo. Ujye ubona Butera kunangana uba wamumenye witwa wo wamumenye ujye ubona yahindutse. Yarahinduka. Yarahindutse baranakuza ariko arakuze. Butera Knowless uko yarameze kera ari indirimbo ye yarahindutse cyane yabaye umubyeyi ariko umuntu agize abana bangaye? Babiri. Ni batatu. Ni babiri. Ni bangana batese kuzi babiri nyine. Nyine ese urumva nta bana nyine bakuru bashimishije. Nahamane najyane. Butera Knowless we mupfiki kandi mupfuye. Nge nta kintu mpfa nayo nuko atagaragaza abana be. Ni ibimuga se? Ese abana bwo n'ubumuga abaganga babavura ntibamenya ko bavuye abana bamusitari bakabyamamaza.